Cyera burahanda bagize gutya base kugira ngo abantu baturutse Kigali ntago munzi njya ibirenzaho ngaho bya venti kadenda rihe siho wajya kubingurisha ariko Yesu aravuga ngo aho biherereye ntago ari hariya kwa kabiruka dore nko muko haruguru hariya kuri iriya nzu hariya aho haruguru gato aravuga ngo ibyawe biherereye Kigali mu gikomera amashyo mana Ongeri yomana masitwa chile papa boringo na boringo na kagahungu mureva.